Buretse mwana, ibintu hano birakomeye. Buretse mwana, icyumba kirambwira umva kandi uruhuke gakeya. Uruhuke, reka. Igikoko, igikoko. Hello our beautiful people, mumeze mute bakunzi ba Viara Nation 250? Twizere ko aho muri hose hagiye hatandukanye mumeze neza. Twizere kandi ko episode zose tumaze kubagezaho hano kuri Viara Nation 250 zimaze kubashimisha, zimaze kubanyura. Tugera tubibona mukora subscribe, mugenda muzamuka muri benshi. Nkuko bisanzwe rero turaje mu kiganiro Viara Time. Viara Time ni ikiganiro muzi neza ko haba harimo ibitwenge, ibisetso, niyo tuba twiryamiye mugorora imbavu, tubazanira abaturage bagiye batandukanye, tubazanira abasitari. Hano ni mu rugo rw'abantu bose, dukoresheje iki gikoresho ewana Meta Quest, tubagezaho byinshi birimo, harimo imikino irenga 150, yewe harimo imyidagaduro, harimo amafilime, harimo ibintu byose byose. Abo tugenda tuganira bo barabizi, abo twagezeho bambara iki gikoresho barabizi. Ese muriteguye? Uyu munsi tumanutse mu baturage, mu bakunzi bacu abagiye baduhamagara tubasanga aho baherereye, hanyuma tuze no kureba mu basitari. Dufite icyamamare kimwe kiri buze kwera ewana gutanga show, muraza kubyibonera. Yes, reka tubahe ikaze twakira umukinnyi wacu wa mbere, turebe uburyo agiye kwitwara muri iyi episode. Yes, reka dukomeze tubabwire ko muri kuri Viara Nation 250 mu kiganiro Viara Time. Nkuko mubibona tuje muri episode nshya, n'umuriro. Murabibona neza ko ndi kumwe n'umutumirwa cyangwa se umukinnyi wacu umeze neza witeguye. Hagati reka mbabwire ko ndizerwa cyangwa se Mr VR. Reka mbanze nakire uno mukinnyi abanza twibwire. Musaza umeze neza? Meze neza cyane. Urakomeye? Ndakomeye. Ni amahoro? Ni amahoro. Ahantu turi hitwa ngo iki? Hitwa Ikinyinya mu kagari ka Gasharu. Mu Gasharu. Yego. Ahangaha mu Gasharu umeze mute? Tumeze neza. Witwa nde? Nitwa Muvunyi Jean Bosco. Je nitwa Mr VR. Yego. Jean Bosco. Yego. Ubundi iki gikoresho usanzwe ukizi? Icyo gikoresho ni ubwa mbere nyibonye. Ni ubwa mbere ukibonye? Yego. Kuba ari ubwa mbere ukibonye, amatsiko ufite ni amatsiko ameze gute kugira ngo mbanze nkusobanurire ibyo tugiyemo n'ubundi? Amatsiko mfite nuko, amakuru mfite nuko iyo wambaye iyi kasike imba ariko nyita, nuko ubona bimwe mu biyigize, harimo ama machine, harimo amacano atandukanye nka YouTube, ariko nkaba mbyumva mu magambo, nkaba mbyumva gutyo gusa. Ubusanzwe ukora uwuhe mwuga mu buzima busanzwe? Ukora iki? Ubusanzwe ndi umushoferi utwara igare n'ibintu n'abantu. Yego. Hanyuma reka nkubaze, wizeye mu gutwara? Urizeye mu gutwara? Ndizeye. Urabona urabutse uri nko mu mihanda ya gari ya moshi, tuvuge ni urugero. Yego. Uri mu mihanda ya gari ya moshi. Yego. Wenda utwaye iryo gare ari ryo utwaye. Yego. Wabasha kubatwara aho hantu? Ntabwo bishoboka. Ntabwo. Kuki bidashoboka? Impamvu bidashoboka ni uko imihanda ya gari ya moshi iba igiye ifite ama esikariye, kandi igare igenda ahantu hafite uburinganire, haringaniye. Yego. None se uramutse wisanze ari wowe utwaye, noneho ugahura n'imbogamizi zigiye zitandukanye, wakwitwara ute? Wakora iki? Imbogamizi zijyanye n'iki? Ni ukuvuga ngo umuhanda ushobora kuba atari mwiza. Yego. N'ubusanzwe ku igare ushobora gutwarira mu muhanda utari mwiza. Yego. Aho hantu wageze kandi ukabona nta kindi kintu uri bukore utari busubire inyuma, byagenda bite? Urivaho ukariterura ukava mu muhanda. Wowe waryikorera? Ukaryikorera ukava mu muhanda. Bo arya wambwiye ko uri Muvunyi? Yitwa Muvunyi Jean Bosco. Muvunyi. Rero ubusanzwe wenda utwaye igare ni ikinyamitende, ni imipine ibiri yonyine. Yego. Hari ubwo buryo ugira bwo kurigendaho? Ntabwo njya kuko ni umwuga wanjye. Niyo mpamvu ngiye kugutembereza, ngiye kukujyana ahantu, sibyo? Yego. Ahantu we ntabwo uhazi, ntabwo uhazi, uraza kujya utubwira ngo ahantu ngeze hameze gutya na gutya. Yego. Byitwaye gutya na gutya. Nyuma y'ikiganiro uraza kumbwira uti, nyuma y'uko umaze kureba byose, nabwo uri buze kumbwira uti agashya karimo ni aka ngaka, ibyiza birimo ni ibi ngibi, sibyo? Nta kibazo. Ngwino hano. Nataka muniombe. Reka nanjye ndabanza nkinjiramo nkareba. Teknolojia. Ngwino igira hano imbere yanjye. Hagarara ahangaha. Oya we hagarara, reba kuriya. Manura ko ngako gafate mu kananwa. Uri kubona iki imbere yawe? Uretse mbanze nkagufatishirize. Aragufashe? Yego. Imbere yawe uri kubona iki? Ndi kubona turi mu misozi igizwe n'urutare ndetse n'igiti kirekire ndetse n'umuhanda wa gari ya moshi. Okay. Muvunyi uriteguye? Nditeguye. Sawa. Reka tugende, wajya utubwira uti ngeze aha ngaha bimeze gutya na gutya. Yego. Na wemerewe kuvuga ibyo ushaka byose. Kubona ndi kugenda mu muhanda wa gari ya moshi. Hagati mu misozi harimo urutare rutandukanye mu mpande zombi. Imbere ngeze mu mikindo, ngeze mu ikoni, ikindi ngeze ahantu hameze nk'inyanja, mbonye ibikoko bimeze nk'imparage n'ibindi bikoko ntazi ubwoko bwabyo. Turazamutse turagiye, tugeze ahantu hameze nko mu mpanga. Turi mu butembere, turazamutse umusozi muremure. Ibintu bimwe n'ibibuye biri kumanuka. Ni umuhanda muremure hagati mu bitare. Tugeze ahantu hari ibiti birebire, ibisiga. Tugeze ahantu hari ibibumbano by'urutare wagira ngo ni ibinyamaswa. Turakonkobotse turagiye hasi, turazamutse umuhanda wa gari ya moshi muremure, turakase turagiye, turatumbagiye turagiye. Turi mu yindi si, tugeze ku kinyamaswa kirekire, turakase turagiye. Tugeze ahantu harimo umwijima. Yego. Ndetse wayani no mu manga, turazamutse turatereye, umuvuduko uragabanyutse, tugeze mu ikoni rirerire ndetse wayango ni mu buvumo. Buvumo turakomeje turagiye, tugeze hasi mu manga. Tugeze ahantu hari ubusitani, umusozi, ibiti ndetse hari na jaride. Turakase turagiye, tugeze ahantu hari ubusitani bwiza cyane n'inyamaswa zitandukanye ntamenya ubwoko bwazo. Mwaboneka namwe mwagira amatsiko. Tugeze ahantu hari imikindo miremire cyane, tugeze n'ahantu hari amazi maremare amanuka, amazi ameze nk'urutare. Tugeze ku musozi, tugeze hejuru y'amazi, tukenda hejuru y'amazi, dufashe ubundi buvumo bufite umuhanda wa gari ya moshi. Tugeze ahantu hameze nk'aho ari igihu, ndetse hagati mu buvumo rugizwe n'urutare. Turakomeje turagiye ahantu hari ibibumbano by'inyamaswa, inzovu ndetse n'ingona. Tubonye ikirere kimeze nk'ijuru. Tugeze mu buvumo turabona inyamaswa ziri kugenda, ndabona ikirere. Tugeze ahantu mu muhanda umeze nk'aho gari ya moshi, ahantu hashashe. Ndetse tugeze mu ikoni rikata cyane, ari nako harimo n'akaziki kajyanye n'ibyo ndi kureba. Kirasha ku nyamaswa ndende rwose zikomeye ntazi ubwoko bwazo. Twamanutse mu manga tufashe umuhanda turagiye, umuvuduko uriyongereye. Inyamaswa yari inkubise mu mutwe. Namwe mwagira amatsiko. Tugeze ahantu hashashe heza rwose, ubona uko umuntu anahengama tuba tugeze ahantu heza, tugeze ahantu hari ikoni, umuhanda muremure ushashe hagati y'imisozi igizwe n'urutare. Tugeze ku musozi muremure cyane, tugeze ku nyamaswa nyinshi cyane. Turahagaze, ndabona aho umuhanda aho wari ugarukiye ariho tugeze, ndetse nsatiriwe n'inyamaswa ndende ntazi ubwoko bwayo, irasamye. Ikinyamaswa ntazi ubwoko bwacyo kiri ahantu mu manga ariko kisumba. Dusubiye inyuma, kikora gisenya umuhanda kidukurikiye, kiri gutera rivase kiza cyadukurikiye. Turi gusubira inyuma kiza kidukurikiye gisenya umuhanda, kiri kurimbura ibibuye biza bidusanga, cyashaka kuducaho ngo kidutange inyuma, ariko turi kugisiga kigonganye n'igiti kibuza ahantu gitambuka. Sasa huyu kirasigaye. Tugenda tunyura n'aho twanyuze tuza. Duniani kuna vitu. Ahantu hari imikindo myinshi. Musaza, bimeze bite? Meze neza. Umeze neza? Yego. Urumva uvuye he? Ni mu yindi si pe. Ni mu yindi si. Ni mu yindi si. Byari bimeze gute? Duha ishusho y'uburyo byari bimeze, aho wikangaga, aho wendaga kugwa, byabaga bimeze bite? Byabaga bigenze bite? Aho nikangaga njyewe uko nabibonaga, nabonaga nicaye mu kintu, ndetse turi mu muhanda utenga gari ya moshi. Abazi gari ya moshi umuhanda ugendamo uko ubuteye barawuzi. Ariko uko gari ya moshi igenda, yagendaga igera ahantu babonaga imeze nk'uwo muhanda ukikijwe n'urutare ku mpande gutyo, naho tukagenda tukajya ahantu hari imikindo, hari inyamaswa nyinshi cyane, tukajya ahantu hari amazi ava hejuru mu musozi amanuka, tukajya ahantu hari amazi ashashe ari mu manga, tukagenda tukajya ahantu hatandukanye, mbega mu buryo butandukanye. Twumvise uvuga inyamaswa, wabonye ari ubuhe bwoko bwazo? Inyamaswa nyinshi nabonye nazizi, usibye inyamaswa ziteye nk'ingona. Okay. Hari inyamaswa bita dinosaur bavuga ko zazimiye. Buriya nibwo bwoko bw'inyamaswa wabonaga. Wari usanzwe uzizi? Ntabwo usanzwe nzizi. Dinosaur warawizi? Oya, ntaho nyizi. Ntaho uyizi. Aba noneho bari kuvuga bati ibintu biteye ubwoba, ni ibintu baha ubutumwa, ni ibintu wowe ubonye ko bimeze. Uko nabibonaga, hari n'abari kuvuga ngo uri kubabeshya ngo ntabwo byabaye. Iyo nabonaga ameze nk'ugiye kugwa, nabonaga ameze nk'umuntu ugiye kugwa mu manga, cyangwa se nkabona ikoni irakata cyane, uko rikata ukuzi iyo wicaye mu modoka, imodoka igakata ikoni wegamira igihande yegamira. Iyo nabonaga ameze nk'uhengamye, ameze nk'ugiye guhubuka mu manga n'ubundi. Nari umugenzi, nari umugenzi, nabonaga ntwawe. Urakoze cyane, reka tugushimire. Alright, murabonye rero umukinnyi wacu uburyo yitwaye, wakwigendera nta kibazo. Mbonye uburyo yitwaye neza cyane, we urabona ko ari karume, mbese aravuga ati nta biteye ubwoba bihari. Ariko mbararikira namwe mwese muri gukurikira VR Nation 250 by'umwihariko mu kiganiro VR Time, kuba mwajya muduhamagara, nimero ziri aho ngaho hasi, abaduhamagara bamwe tubageraho, yewe bagashira amatsiko ku bijyanye n'iki igikoresho. Yego, turacyari mu kiganiro VR Time, turi kuri channel ya YouTube, channel yanyu VR Nation 250, ndacyari Zeruba cyangwa se unyite Mr VR. Muri episode twakiriye umutumirwa, ikintu kimuzanye muraza gutangara mwumirwe cyane, ariko mbere yuko mwumva ikimuzanye reka banza twibwira. Musa akira nsuhuza, ariko ndabona uri umujene cyane, uri umujene nkanjye, umeze neza se? Witwa nde? Twa Shikama Pierre. Shikama Pierre. Pierre, Iri koranabuhanga hari ahantu urizi? Ni ubwa mbere ndibonye. Ni ubwa mbere uribonye. Iri koranabuhanga urabona amatsiko rifitiye ni amatsiko ameze gute? Ni ukureba ibintu biri gukorerwamo imbere. Ibiri gukorerwamo imbere, ibiberamo imbere. Ibiberamo imbere. Uratekereza ni nk'ibiki? Ntabwo nabimenya ntarabibona. Utarabibona. Bon, ukunda iki mu buzima busanzwe mu bintu bijyanye n'imyidagaduro? Njye nkunda kureba imikino ariko si cyane nyine. Ukunda kureba imikino? Ariko ni gake gashoboka. Gake gashoboka. Hano harimo filime, sibyo? Urazikunda filime? Ujya uzireba? Ntabwo atari cyane. Washobora kwigira Rocky Kimomo? Ntabwo nabishobora ariko ndakora ibyo nshoboye. Urakora ibyo ushoboye. Abasobanuzi b'amafilime uzi ni abahe? Nzi Rocky, Ba Junior Giti. Na ba Junior, na Ba Sankara. Ba Sankara ubwo ba Yanga nubwo yapfuye none ari mu. Okay. Imana ikomeze kumutuza aheza. Hanyuma rero ngiye kukwinjiza mu mukino hano, sibyo? Umukino ngiye kukwinjizamo ni umukino uraza kujya utubwira uburyo umeze. Ni umukino uraza kudusobanurira, usobanurira abakunzi bacu hano kuri VR Nation 250 ibiri kuba muri uwo mukino. Ntabwo bari kuwureba, ni wowe uraza kuba uwureba. Umusa, reka tugire vuba vuba twihute, sibyo? Hanyuma nawe ufite uburenganzira bwo kwitwara uko ushaka, sibyo? Okay, ntabwo dutinda. Kasongo yeye. Aha. Mumbali nanga. Akira, uratubwira uburyo filime itangiye, gira vuba vuba. Oh yeye. Urajya ubwira abakunzi bacu uburyo uri kubibona. Hagarara ahangaha rwose umere neza, nta kibazo, ntabwo babiteye. Udukwavu n'ingagi, ndabonamo n'udusiga. Ngeze muri parike, uyu musozi kuri dutse meze gute? Tubwire ikibaye. Ndabona ni ishyamba ndimo, uwo musozi waridutse, n'inzu nayo iraguye, havuyemo ikiyoka kinini cyane. Inzoka ni kobura, ni kobura. Mbega inzoka iri mu ishyamba irimo irirukanka. Mbega inzoka none iri kugendera hejuru, hejuru y'ishyamba. Mbega ikiyoka. Aka ni akanyamaswa k'ishyamba ariko karimo kararisha. Iyi nzoka ko irimo kurimbura ibiti bimeze gute? Tubwire nyine ibiri kuba pe. Haje akandi kanyamaswa kari kurisha ibyatsi. I don't want peace. I want problems always. Ariko ibi biyoka we, mpaye iki kiyoka ko kiri kurya utundi tunyamaswa. Amaye si inyamaswa ko twagowe. Ndabonamo akandi kanyamaswa katagira ubwoya. Yego. Kameze gate? Karimo karirukanka. Karimo kwirukanka cyane. Mpahe ibiti ko bishize mu ishyamba birimo kurimbagurika bigwa hasi. Mbega inzoka, iyi nzoka ibaho ubu cyangwa baratubeshya? Ariko bitwiringe nyine tubibone yuko have ukuntu biteye ubwoba. We ntago nawe uze hano ubirebesha. Mbega ikiyoka, mbega ikiyoka, have ntaye. Karakiriye, karacishe. Iyo nzoka se kutayica? Ntabwo nyica, ahubwo dore ya ngagi iragarutse igeze mu mazi. Ingagi iraje igeze mu mazi iri kunywa amazi menshi, urushyi rwayo ariko ni runini. Ndabona kuri screen ko bivuyemo. Kirimo kiracyari kunywa amazi cya kigagi. Mbega ingagi nini cyane. Ahantu scene iri kubera hameze gute? Ndabona ari heza noneho ahantu tugeze. Ndabona hameze neza. Maye ibise nabyo bijemo. Maye. Nuko murabiteye ubwoba bigezemo. Bimeze bite? Ndimo ndabona yanga gitangiye kurimbagura ibiti. Yarakaye. Ahubwo se dore inyuma yaho haje ikiyoka, ariko urebye ukuntu kingana, urebye ukuntu kiri kurimbagura. Maye. Cyararitse inyamaswa nk'igihumbi. Dore yangagiraje noneho. Ibigiye kuzirya kambanze ndebe n'ibigiye kuzirya zino nyamaswa. Iragafasha kambere. Ije kuvura, ije kuzivura disi. Cya kiyoka cyazishe none inyamaswa na ingagi nako itangiye kuzivura. Urebye ukuntu yazararitse. Kuzivurisha imiti gakondo. Ni imiti, ni ibyatsi iri kuza igafata igasuka mu gikomere. None ndabona yuri uruti runini cyane. Irimo irarwurira ingagi. Ni ingagi irimo kurwurira. Irimo kumanura, niba ari imiti igiye gushakayo ntago ndabibona neza. Kirimo kurira. Ndabona kimwe cyitegereza imisozi iri hakurya. Cyifashe mu gahanga. Dore cya kiyoka kiragarutse noneho rero. Ahangaha ni muri Amerika noneho. Iki kiyoka se kigeze mu mujyi? Kirimo cyerekeza mu mujyi. Urimo inzu, ariko yangagi irababaye, irimo bifashe gutya, irimo kuyireba. Uko inzoka igenda. Inzoka ko mbona igeze muri uyu mujyi. Igeze mu mujyi. Yinjiye mu mujyi neza rwose, igezemo. Mbega amazu, mbega amazu. Aya mazu abaho. Ariko aha ni mu Buhinde. Aha ni mu Buhinde rwose, ko ndabona aba bazungu ari Abahinde. None se ko mbona inzoka tangiye kugenda irimbaguriza inzu, byo bigenze gute? Tangiye kurimbagura amataje. Amataje yaratse rwose kuyashyira hasi. Ifite imbaraga zikomeye. Ariko ndabona ahantu ari mu Buhinde, ariko ni mu Buhinde. Abasajya n'Abashinwa bo baturutse. Maye. Amaye gadore noneho filime iratangiye. Ubu nibwo itangiye. Mbega inzoka, uzi ko inzoka itangiye kurya abantu. Irimo kurya abantu, irimagura amazu, irafasha umugabo. Amaye nka dore umugabo ayikubise umugeri, inzoka. Abagabo barakomera nabo. Hariho n'abantu. Maye nka dore inzoka, dore inzoka. Dore inzoka kavuye ifite we. Yazengereje abantu. Umujyi noneho, umujyi urawararitse, ayo mamodoka nayo irayadutse none. Ibi ni ibiki? Ariko iyi nzoka, dore amamodoka, dore amamodoka, dore amamodoka, dore amamodoka. Dore inzoka, ariko iyi ni inzoka irwana gutya. Ko bita umugeri we. Ko daki? Dore kuta. We. Iki ni iki? Ariko iyi nzoka ko ari kinini cyane. Inzoka yigize kabushungu. Iramufashe none, iramucakiye none. Yangagi ko mbona amajanja yose yo iturutse, yangagi ndabona ije. Yangagi nabonaga iri mu ishyamba yamanutse. Irahageze mu mujyi. Yangagi igeze mu mujyi. Ariko uzi ko ingagi iri gutabara. Ingagi kuba igeze mu mujyi rero ibintu bishobora kuba bigiye kugenda neza. Inzoka yarigeze nabi. Ariko noneho yiboheye ku cyetaje kiri hejuru, icyetaje kirekire cyane. Noneho dore ingagi n'inzoka birihuriye. Yangagi n'inzoka birahuye. Ariko uzi ko ingagi maye nka dore ikiyo maye. Yazi ko ingagi ya nzoka ifashe ingagi. Ariko noneho ndabona ahantu hatangiye kuba harehare cyane. None dore naho ikintu kiri kuba. Ingagi yafashe ya nzoka agatwe, irimo gukubita ingumi ya mbere, ya kabiri, ampaye inka noneho yifashe no ku mugongo. Ubu noneho dore yayimanura, irayifashe neza, irayifashe yikubise hasi, irayihubuye, iramanutse no hasi. Haje indi nzoka. Yangagi noneho dore birangije biracakiranye. Uzi ko inzoka izingiye ku ngagi. Mbega ingagi, mbega ingagi. Aha igiye kongera kuyifata, ndabona yikubise ingumi yo ku mutwe, ikubise iya kabiri, ikubise iya gatatu, ikubise iya kane. Ibi ni ibiki? Kubita iyindi we, kubita iyindi, kubita iyindi, kubita iyindi, kubita mpaye nkera yishe, mpaye irayishe, irayishe, kirazamutse igihe mu kirere, kiramanutse cyikubiseho, irayishe none. Umusa oui mbega agafilime ngaho mbwira uburyo byari bimeze. Filime yari iryoshye, yari iryoshye cyane nuko ntabanje kwisobanura neza, ariko na filime yari iryoshye rimeze neza. Ubwira abantu hano ntabwo nari ko ingagi igira imbaraga zingana kuriya, kandi yari inzoka nini cyane. Ingagi itabaye abanyamujyi, ingagi itabaye abanyamujyi, itabaye inyamaswa, itabara n'abandi bantu. Ingagi iranzoka irimo kurya. Reka tugushimire cyane hano kuri VR Nation 250 mu kiganiro VR Time. Nizera ko abakunzi bacu nabo baryohewe. Ntuzagaruka mu rugo se? Nzagaruka. Akira kabisa. Kuri VR Nation 250 mu kiganiro VR Time. Ntabwo bisanzwe tugira amahirwe yo kwakira umubebi anga. Umva se. Nitwa Zerba cyangwa se Mr VR, wowe witwa nde? Zuarika. Zuarika? Yes, Zureika. Zureika. Yes. Iryo zina ko ridasanzwe. Ntabwo risanzwe. Ni iryaye, ntabwo ari iryo mu Rwanda iryo zina. Ni iry'Ubunyarwanda. Hanyuma ubusanzwe uzi gutwara iki? Ikinyabiziga icyo ari cyo cyose. Reka ugiye kuntwaza se? Ugiye kuntwaza? Njye oya njya ngo nkubaze. Uzi gutwara? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi. Kuri inshuro none ugiye gutwara. Oya. Ugiye gutwara da. Ugiye gutwara. Ntabwo turi buze gutinda, sibyo? Iki gikoresho urakibona? Hari aho usanzwe ukizi? Njya nyibona gutya. Ujya ukibona gutya? Niyo mpamvu rero nshaka nawe ngo ujyemo, igira imbere hano, sibyo? Manura neza ako kantu k'imbere gafate hasi. Uri kubona iki imbere yawe? Umuhanda. Umuhanda. Urabona hari umuhanda umeze ute? Niko. Reka twigendere turebe uko bimeze muri uwo muhanda. Uri hehe? Wabonye? Hanyuma se ndatwarisha iki? Oya, none se oya mbara wowe. Ndatwarisha iki? Ntabwo uri kubona iki? Uri gukata. Wambara nta kibazo. Urajya utubwira aho ugeze uko bimeze n'ibiri. Rekura nta kibazo, ntabwo bigwa. Imeze bite? Amabuye agiye kungwa. Oya, ngwino wowe guma aho ngaho nta kibazo. Teknolojia. Wowe tubwira aho ugeze nuko bimeze. Kuzamuka. Niko, garuka se, garuka. Garuka. God have mercy upon us. Niko. Kubera iki ese kutama telekomande ngo akira wongera ujyemo. Ndapfuye none. Ambara neza. Nawe rekura wowe, rekura. Ujye utubwira aho ugeze nuko bimeze. Tugiye kuzamuka umusozi. Ego man, ari ahantu turahaterera. Hari n'ibisiga. Imbere yanjye hari igiti. Yego. Turakomeje turazamutse. Tugeze ku musozi hejuru sana. Twakomeje imbere. Hano hari amatara. Hari amatara? N'imisozi. How are you? Ushaiona mchana usiku? Turi gukata amakorosi. Yego. Teknolojia. Yewe, turamanutse ibishanga noneho sasa. Tugeze mu muhanda utambitse. Iruhande rwanjye hari ikiyaga, nimba ari ikiyaga, nimba ari iki, dore ubwato buri kwizunguza. My lord. Twageze mu kirere noneho sasa. Turamanutse po. Tugeze ku gahanda keza. Wow, turi gutambika. Ikibombe kiraturitse. Twazamutse. Ariko hari ntashonje. Ibintu birarangira ryari? Birarangira ryari? Tugeze mu kirere. Ngo birarangiye. Hello. Niko. Bimeze bite? Tubwire. Mvuye mu misozi nyine. Hari hameze hate se? Hari ahantu hageraga nyine hakaba ibiyaga, ibindi bizi bishoka, ubwato buhirimanga. Ubwihirikaga se? Cyangwa ni wowe ubuhiritse? Oya. Bwihiritse. Wabonaga ari ibintu ari ahantu hameze hate? Wumva ukiri aha ngaha? Reka nari nagiye. Wari wagiye? Wowe wari utwaye se? Wari utwawe? Ntabwo nzi wari utwaye, icyo nzi nuko nari nagiye. Tukiri muri episode nshya kuri VR Nation 250 mu kiganiro VR Time. Murabona neza ko twakiriye undi mujene ameze neza cyane. Ewana ni umushoferi, njyewe uko mbibona wenda ibindi araza kubitwibwirira. Boss, umeze neza? Urakomeye? None se je nitwa Mr VR, wewe witwa nde? Nitwa James. James? Yes. Umeze neza? Sha wahereye kare. Ufite amatsiko yo kureba abakinnyi bose baraza bakaza. Uravuga uti byanga bikunda ngomba kuvanga ari uko mbonye ibiri kubera hano. Yes. Amatsiko ufite nayiki? Amatsiko no kureba ibiri kubera yo nkareba uko bimeze. Ukareba uko bimeze. Nanjye nyegererayo. Uratekereza bya bimeze bite? Nta amatsiko ntabwo ubizi nanjye. Nawe ndabimenya ngezeyo. None kugutinde. Umva mubwire rero ikigiye kuba. Numva umeze neza se? Urajya utubwira ahantu ugeze, utubwire situation aho hantu uko imeze. Utubwire ibiri kuba byose. Wajya ubona uburyo abandi bitwaye. Na nyuma yo kuba wava muri iki gikoresho uraza kutubwira ngo byari bimeze gutya na gutya. Sibyo se? Ari hamwe witwa James. James ngwino hano, agarara aha ngaha rwose nta kibazo. Mbara neza amanura ko ngako gafatishe mu kananwa. Imbere yawe uri kubona iki? Umuhanda wa gari ya moshi. Yes. Reka noneho mu nkengero zaho hameze hate? Mu nkengero hejuru hari inuza, hari ibitare. Ni imisozi miremire cyane. Yego. Reka noneho tugende, uraza kujya utubwira uko bimeze. Yego. Ndi mu muhanda wa gari ya moshi. Ndimo ndagenda. Ndi kubona amatara imbere yanjye. Aha ndimo ndabona imbwa zirukanka. Ngeze ku mugezi. Hari imbere hari umuhanda wa gari ya moshi ndi kuzamuka. Hano hari amatare. Hari ibitare. Yego. Nunde kure. Ntabwo ujya kure. Ndimo kugenda. Ndimo hagati mu misozi. Yego. Hano imbere hari ibitare. Nunde kure. Oya humura. Hano hari umugabo. Salama. Ndimo ndagenda, ndimo kuzamuka umusozi muremure cyane, ariko iruhande hari amabuye manini. Yego, zamuka. Ariko uretse imbere hari urutare rurerure. Imbere hari igisiga kinini cyane gihagaze uretse. Imbere hari igiti kinini cyane. Tugiye mu kuzimu se. Hari imanga nini cyane. Fata feri. Burete. Aracucumuka cyane. Hagarara. Uretse gatemereke. Naje. Atware rwose. None turamanutse cyane. Fata turi kumanuka manuka. Hari umuriro. Ngiye kuzamuka. Turazamutse ahantu harehare. Turazamutse ahantu harehare. Ndetse gato. Turimo turamanuka ahantu harehare. Turimo turamanuka ahantu harehare. Turimo turamanuka ahantu. Imibu yarunguyeho. Uretse gato imbere hari ikitare kinini cya imbere hari amazi. Uretse gato imbere hari amazi utagwamo. Ariko hari ntashonje. Imbere hari amazi hagati mu mabuye irahagaze. Game over. Kasongo ye Mumbali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh ye Kasongo ye My lord, I wonder. Byose bimeze bite? Biteye ubwoba. Bimeze bite mwana? Tubwira ahantu uvuye. Ntabwo mpazi. Ntabwo uhazi se? Amara waba uhazi. Ubonye hameze hate sasa? Ni mu misozi y'amabuye gusa, amatare gusa. Nta kindi. Dubai wari wajyayo se? Oya. Ntabwo urajyayo se? Ntabwo ndajyayo. Ntabwo Dubai najyayo. Oya. Tubwire ari ahantu ubonye mu isi nyine hahari. None se ni mu mabuye gusa. Nta mazu nta. None se wumva gukiri hano? Oya. Oya. Wumvaga wagiye se? Numvaga nagiye. Ah, ntumbeshya. Ni ukuri. Umusa ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye ariko reka tugushimire cyane uburyo witwaye. Sawa, murabonye rero uyu mukinnyi wacu uburyo yitwaye. Anagerageje gutanga show, agerageje kuresista biranga, agerageza buri kimwe cyose hafi kunkuramo ipantaro nanjye ngo ramfashe ngo paka ngo tujyane mu manga, ariko nyine nuko nguko biba bigomba kugenda. Tubararikira gukomeza gukurikira n'ubundi VR Nation 250, ikiganiro VR Time. Mukore subscribe mugereyo rwose, hariyo show, hariyo episode nyinshi twagiye dukora, harizo harimo ibyamamare bigiye bitandukanye, ariko kandi tubararikira ko nta episode n'imwe mutazajya mubonamo show. Abo tugeraho bose, aho turi no muri izi saha, mubonye uburyo bakomeje kugenda bitwara. Twakiriye undi mukinnyi muri iyi episode, bose bari kuza bafite amatsiko y'ibibera muri iki gikoresho. Ni virtual reality, haba harimo ukuri kwinshi, bishushanya ukuri kwinshi kwibera mu bice twebwe tutazi. Turi mu Rwanda nibyo, namwe mutureba muri mu bindi bice bigiye bitandukanye, ndabizi neza ko muba mufite amatsiko, muba mushaka kureba uko abakinnyi bacu bagomba kwitwara. Hanyuma ndi kumwe n'umujenanga nitwa Mr VR, wewe witwa nde? Nitwa Etienne Warora. Etienne, gerageza wongere ijwi kugira ngo abadukurikiye nabo babashe gukumva, kandi ndabona uri umusore ufite imbaraga. Witwa Etienne? Nitwa Etienne Barore. Barore? Yego. Barore witiranwa n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Barore se ujya umwumva? Cleophas. Cleophas. Inshuti yanjye tujya duhana umukono ajya amutwara. Oh yes. Ah, sha urambeshya. Kuri RBA. Kuri RBA. Ujye utwara icyamamare? Ah, ubwo natwe uraza kujya udutwara nakumvise. Hanyuma se, umeze neza? Meze neza. Urakomeye? Yego. Ngo ufite amatsiko y'iki gikoresho? Yego. Urumva ari ibiki biberamo amatsiko ufite n'amezi ate? Amatsiko nagize y'iki gikoresho ni uko bavuze ko gishobora kukwereka mu nda y'isi ibintu biberamo. Mu nda y'isi? Nibyo bintu nshaka. N'ahandi no mu bindi bice wowe utabasha kugeramo. Wari wagira hanze y'u Rwanda tuvuge urugero. Hari ibihugu byo hanze Afurika wari wajyamo bindi? Oya ntabyo. Ntabyo. Niyo mpamvu rero kuri iyi nshuro urumva witeguye. Nditeguye. N'ubundi ntabwo bujya ugira, sibyo? Wowe numvise uvuga ubwoba nk'umuntu ndabugira, ariko nakomeje kubona ngo njyewe ngo byankanga njyewe. Gerageza kwihagarara umugabo ndumugabo. Ngwino hano sasa. Urambara neza, amamanura ko ngako gafate munsi y'akananwa nkuko mwambara amakaske. Nicyo kintu uri kubona? Ndabona umuhanda munini cyane. Yego. Imbere yawe hafi yawe hari iki? Hari imikindo. Yego. Bo nta hafi yawe wubitse amaso uri kubona uri muke. Meze nk'umuntu uhagaze mu muhanda n'ikiganza kirimo kukubita. Oya reka tugende sasa. Jesus! Jesus! Wajya utubwira ngo ngeze aha ngaha. Wajya utubwira ngo mbona umfata cyane bigenze bite? Ni umuhanda mwiza cyane. Yego. Undekuye ntabwo byakunda. Oya reka tugende nkufashe. Ubwo ariko nabwo ndabona amazi. Igikoko. Igikoko. Don't run. Don't run. Murife. Murife don't run. Hey, Murife don't run. Ibisiga. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ari imisozi ni izina rya Yesu. Mumfate, mumfate. Ni izina rya Yesu. Nagwa, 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 nagwa. Hagarika, hagarika, hagarika. Urumva utakomeza. Ikibuye wowe kiranyishe. Kiranyishe. Oya, oya. Nyine biteye ubwoba. Bimeze bite? Ndabona ibisiga. Yego. Ariko nyine ukomeze umfate ntacyo tugenda. Ndabona imisozi ariko hari imisozi myiza. Ariko ndabyikuramo nutabimuramo hano hagarika. Hagarika uwo musozi umanuka. Hagarika. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! My Lord. Hagarara, hagarara. Hagarara utubwire. Niko. Bimeze bite? Ko waje wihagazeho? Bikugendekeye bite? Ntabwo wakihagarara hano. Mbese ntusanzwe utwara? Yego. Ntabwo wamanuka umuhanda umeze kuriya. Ibikoko bimeze kuriya. Urabeshya. Uriya muhanda uracuramye cyane ku buryo nta hantu ujya utwara hameze kuriya. Oya ntaho. Noneho ni gatoya. None se uri kumanuka uva nko ku Irebero cyangwa umanuka za Noruveje? Hariya niho wari kuri feri wagenda ariko hariya ho. Kuki utabana inzoze ngo ufate feri? Nabonaga umetse ushaka kuntwara. Nawe jyawe nta kibazo. Wowe wabuze utarika aba bantu bose ibintu bari gukora ndeba isi scam. Bavuga ngo ni scam ngo ntabwo ari byo. None birangiye udasoje umukino. Biteye ubwoba ntabwo wawusoza. Ntabwo wawusoza? Biteye ubwoba. Reka tugushimire cyane none. Urakoze cyane. Alright, umuvandimwe muramubonye uburyo yitwaye muri episode. Aragira ati ntabwo watwara ahantu hacuramye kuriya ngo bikunde. Birashoboka ko watwara ahandi ariko hariya haracuramye cyane. Mubonye uburyo aduhaye show, mubonye uburyo yitwaye. Yes, turacyari kumwe mu kiganiro VR Time hano kuri VR Nation 250. Nkuko mubimenyereye dukomeza kugenda mu bice bitandukanye by'u Rwanda, tureba abaturage aho bari atandukanye, tugera ku basitari banyu mukunda muri sinema ndetse n'amakomedi hano mu Rwanda, by'umwihariko ewana tukabasanga aho bari cyangwa se tugatembera tugahura nabo mu buryo butunguranye. Ndacyari Zeruba cyangwa se unyite Mr VR. Kuri inshuro mw'abantu mwe muramukunda cyane, ajya basetsa, mumukurikira kuri social media, ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Uyu munsi natwe tumwakiriye mu rugo rw'aho bibera, mu rugo rw'imyidagaduro, mu rugo iwacu. Mama w'abapampe niwesha, ntabwo nahindutse ndi wawe. Oya se, reka mba ndi mushyashya. Uwo uri mushyashya ahantu hose mba nweka. Ariko juna, ariko mana yanjye utangiye kunereta unkora mu mutwe. Ewe we ku gatentire none. Gatentire kanjye mana kaniko gatuma bamenyamo neza. Yanaga ntabwo bamenya wakira. Niko kakurisha ibyana se. Nabyo nabisamura ariko burya byigaragara. Umuntu ugeze wanga kurya yabibonye bije imbere ye akamubwira ngo nimwigizeyo ngo reka reka, cyangwa bamweretse amafaranga ngo nimuyajyane, uhita ucakira wewe, ahita wanura, uhita wumva ni vuba vuba, ni gahunda, ni imbere cyane. Amabapa iminsi myinshi mwana umeze ute? Tuguhaye ikaze rero mu rugo hano iwacu kuri VR Nation 250. VR Nation 250 250. 250 birimo se, harimo 25. None wumva se nkubwire wawe hano niho bibera. Turi mu kiganiro VR Time. Abakunzi bacu ndabizi neza babwira ubundi mama w'abapampe turi kumwe baragira irungu cyangwa bafata, reka mbabwire mwokabyara murafata imbavu, nimufate imbago mudacumbagira, ariko museka mwifashe gutya kandi mwifate mu ndangakumiro ni hano, urumva wenda mwifate nk'agakombe k'abana akabibera gafite utuntu. Ariko noneho mwa bantu nubwo ndi guseka mfite ubwoba ahangaha, uyu mugabo niba ariko ari bagiye kuntwara musize ikintu afite uruhande rwanjye. Ariko se do aka gakoresho ntibakamenyereye, nakoze byinshi uyu mugabo nagiye kunkoresha. Urumva ari biki? Simbizi mwumve bugufi bagiye kumvuma amaso, ibirori bishe, nimubona bayambutse iki kintu bagiye kungira nk'iyo n'igihe yoshimisha ibintu ihene zigera ziri bavuga ngo ni izo mu Mutara. Nuko izo mu Mutara ni inka wakino. Oya, Mutara saba ihene. Ntazo, ni ahantu hataba ihene. Oya, Mutara haba inka. Amatungo magufi nayabaye. Amatungo magufi ni intama. None se ihene utubari twaho ihene zigira akavuyo mani. Wigeze ubona intama? Nizo bambika ibigoro by'inuza, bambika bazambika bya bigoro kugira ngo zitore. Bazipfuka amajerekani ku munwa. Ibinuza byabo udupipiri ikagenda nanjye ndabona umeze nk'utakumfuka bazahene. Fata wumve. Fata wumve. Oya wowe fata. Ndafata hese. Urabona ari nk'iki? Kiremereye. Urabona ari nk'iki? Ndabona ari kamera ariko ikaze. Kamera ikaze? Irakaze mwana. N'ubwa mbere ngikoze tu. Se noneho mwana. None umva nkubwire. Ugeze nyikoze. Iyi ngiyi ya pareye. Ni pareye. Ni ukuvuga ngo ubundi apareye iyo tuvuze apareye ikintu cyose iki gikoresho cyose cy'ikoranabuhanga dukoresha wenda dukoresha amaso. Pareye ni ifoto umuntu mu nda yiwe cyangwa karani bindi byo kwa muganga. Kanyange utaza kumbeshe. Kanyange nawe yantwaye uruhu n'uruhande hari niyo byaye banza nzovu nawe ndaza witwa mama pampe mukanzovu ko nava mama. Reka nkubwire sibyo, tugiye kwinjira muri iki gikoresho sibyo, harimo ibintu byinshi sibyo. Suzi gutwara? Uzi gutwara? Oya ntabwo nzi gutwara. Uragerageza nzi gutwara moto gusa ariko. Upfa kuba uzi gutwara. Tugiye kwinjiramo hano. Harimo ibintu byinshi. Harimo imikino igiye itandukanye. Hano harimo ibintu imikino irenga 150. Oya no 150 mwongeye gukora. Harimo 150. Harimo simukadi zingahe? 150 oya na. Simukadi imwe by the way. Hanyuma rero njerekana ninjiremo hano. Tugiye kureba. Reka ninjire mu ikoranabuhanga aha ngaha. Sibyo? Ikoranabuhanga ryacu nacyo ndabona kigukwira kirankwira sibyo, abantu bose baracyambara bakajyamo bazavuna abana barakanyanye n'abandi bose bakwiramo. Noneho sibyo, urahagarara aha ngaha ni wowe ntugire ubwoba, ntugire ikibazo sibyo, wowe igira imbere hano yanjye, ubwo ngo ngiye imbere yanjye ngiye kukwambika. Wambare neza mama, ako ngako karafata munsi ku kananwa. Yego. Urabanza umbwire ibyo uri kubona. Uri kubona iki? Imbere yawe hari iki? Imbere yanjye hari ikintu kimeze nk'umuhanda, ariko hari ibintu by'amazi biri kumanuka bigwamo hasi. Bigwa mu mazi se? Biri kugwa. Biri kugwa ahantu mu mazi ku ruhande, winjagaza dore biri kugira mwana. Winjagaza ndabona ibintu biri kumanuka hejuru, bikaza bikikubita hasi nk'amasenene, ibindi bikikubita mu muhanda w'umuhondo. Ni mu kindi gihugu, ni muri Amerika, ntabwo ari mu Rwanda. None reka tugende. Tugiye noneho sasa. Bagiye. Twakomeje. Ave umfata nagwa kabwa. Oya sinone se. Kuzengera mwana. Oya jana urabesha. Urabesha. Oya. Hajemo. Hajemo none ibintu biri kuza bisanga bihagaze gutya. Urumva? Y'imihondo bifite ikiraro, dore ikiraro ngiki. Tambuka turebe. Dore ikindi ngiki akiri. Urumva? Ikindi ngiki hano, ahubwo dore moto. Iyi moto hariya nuko harimo igisimba cy'intuza yamaye nka data. Hari ibisimba bari kunywa amazi, kimwe gifite ikintu ku mugongo wewe. Muretse. Urumva? Moto we! Twara. Buretse ndatwara, sirankundira ko biri kunsiga. Buretse. Gatero. Buretse rikunda kuranga kwitura hasi. Umwana ni mugari mwana. Umwana ni mugari. Ntabwo ufite. Umwana yanyishe. Arimo. Mbega sharika ngo ubwiye ibintu uri kunkoresha ntabwo ari byo. Bitaba byose. None si uri kunkoresha ngo bampere intosho nagize gute? Mu izina rya Yesu ntabwo nzira intosho zamfata. None rero moto najya kwifata hakaza igisimba, iriya nyamaswa irahanyishe. Izina rya Yesu hari inyamaswa y'ijini ifite amahembe ameze uko abiri. Uretse mwana irimo irahindukiye, irasamye we, mu izina rya Yesu irasamye. Toka. Tambuka. Ntabwo ngenda. Ntabwo iriya yo. Don't run! Murife! Don't run! Hey! Murife, don't run! Uretse iriya yasamye mwana, iriya iri kwasama. Ibi none basigaye badukoresha mw'abantu bagiye kuduteza abadayimoni mu izina rya Yesu. Noneho barimo baraza banafotora. Urumva? Abadayimoni ndabona baza bafotora. Reka bababwira musenge Imana ko hano hantu turi kujya ni habi. Ibintu birakomeye. Uretse ngeze mu mazi. Yewe we ndapfuye. Hariya hari ikintu giye gukubita umurizo. Reka bababwire niba ari ahantu muzajya abanyabyaha hameze nk'ahangaha. Yicara naba n'abandi bagiye kwitwa amazi ni menshi arimo arahubuka. Amazi arahubuka. Yari menshi ari ibintu nkoresheje noneho mw'abantu. Murabona mumbura muzamenya ko ari ahantu hasize. Uretse mwana ibintu hano birakomeye. My Lord, I wonder. Ibintu birakomeye. Uretse ni cyane wari uruziga ukuntu amazi ari kuzenguruka. Ego kaho gatoya. Suranye ku njyana ya mwana ko yajemo n'ibisiga. Hajemo n'ibisiga. Fata neza we. Nagufashe we. Nzamura nyoko. Noneho haje ya moto iri kuzana ajya kwifata akaza urusimba rw'amahembe ahagaze gutya. Kandi moto ndi kwiremberanya, ndabizi nsanzwe ndi n'umumotari. Ariko hano ngiye kutwara hananiye. Ndetse byanze. Ntabwo nahagarara mani ngo byemere. Byananiye, ibisimba biri kunca hejuru. Urumva? Ntabwo nahagarara kubera ko na ahantu mpagaze ndi yikaraga. Hari inyamaswa ziyirukanka se. Hari ibisimba ba mu isi. Uretse mwari ikibazo kirambwira. Uretse. Muretse yana ndapfuye. Yuguye. Umva. Kandi uruhuke gakeya. Uruhuke. Reka nkukure mu ruhu. Reka nkukure mu ruhu. Yesu mwe. Muri abagome. Oya se. Nta bugome pe. None se hano ni ku isi tugarutse se? Hano tugarutse ku isi. Turi ku isi. Tugarutse ku isi. Turi ku isi. Uri abantu warunjyanye? Hehe se. Hehe. Mbwira. Reka tuganire. Bimeze bite? Tuganira n'umuntu uhari. Ntawe uhari se uraheza. Ntabwo mwari mwana. Ahantu mvuye ni mbare. Ntabwo uzi. Abaganira n'ishusho. Mbabara umbwire. Bimeze bite? Ibintu mutuzaniye noneho ni ibiki koko? Umuntu hari ibisimba ajya kubona ukabona igisimba kije kirasamye. Ndi umumotari murabizi mwarafana banjye. Moto yanjye bayitwaye ndeba. None ni igisimba kiyicayeho. Igisimba ryo kiyicayeho gifite amahembe. Umva ari ibintu mbonye aha ngaha muri uru rugo. Bitazaza mu nzozi ndota. Kuri Vara Nation. Kuri Vara Nation cyangwa umva. Nakinnye nyinshi mwa bantu mwe narisihinze none hano kuyisinga yaramanitse amaguru byose n'amaguru ndayatanze. Abakunzi bacu babwira ibyiza by'iki cyuma kubera ko birimo byinshi. Ikintu cyiza mbonye kwicano n'iki cyuma mpaye ariko ntabwo nakongera kugisubiza mu jisho ryanjye. Ikintu utazi cyose wakibona. Haraza amazi n'aya mazi yo ku Gisenyi ari kuza akinagamo. Ni ukuvuga hari abantu badatembera sibyo rwose batazi ahandi hantu uretse mu Rwanda gusa. Wababwira iki ahangaha biba byifashe bite? Ari nabonye ibitare nkabona umuhanda nigeze mbona mu Rwanda. Noneho ibuye rirakuze ko ari amabuye niyo batera na buriya ibuye ringana gutya. Ibuye riraje igitare kiraza ukagira umutwe uvuye ibyo nahise ko ntakiri n'umuntu. Impamvu ndi kuvugishwa mama w'abapampe. Ubu rero cyokora ndagushimiye kubera ko ndagushimiye ko warakunyeretse ibintu ntarinzi. Ziriya nyamaswa ni ubwa mbere nzibonye. Ngo ni amadinezoro. Dinezoro hari ubwo wari uzizi? Wapi, mbonye ari ibintu ntazi. Bavuga ko zazimiye. Dinezoro ni ibisimba ni ubwa mbere mbibonye. Urumva? None iriya nyamaswa cyokora ntiyakurya uretse ubwoba uko nyibonye. Yibera mu mazi irinywera amazi ikongera ikeguka ikazunguruka ireba utyo mama papa yitegereza. Iyo nyamaswa ndakubonye ni ukuri reka mbabwire inacana muyikunde. Irigisha irafungura ubwenge. Se n'ubu mu mutwe ujemo ubundi bwenge ntigeze. Ni ukuri kwema. Yose bakunzi bacu rero kuri Vara Nation 250 mwamubonye mama w'aba. Ndashima Imana cyane kuba mbonye ziriya nyamaswa. Ubutaha rero muzanyereke n'ibindi bintu. N'ibindi bintu. Ni ukuri biriya bintu umva cyakora ni umutwe w'ubwenge washyizemo inzoga washyizemo itabi ntabwo wajya ahantu. Bambwiye bati ahantu baguhamagaye. Kuri 50. Kuri Vara Nation 250. Ntabwo nzi igifaransa. Wihangane ntugire ikintu ufata utaza kwikubita hasi. Ubu se ko gifata mwana. Yego bakunzi bacu rero mufashe dushimire cyane abakinnyi bacu bose mwaje mubona muri episode uburyo bazaze muzaze benshi muzaze babarebeshe uburyo rero mwagiye mwitwara mwese guhera ku wa mbere kugeza kuri wowe. Byose ndatekereza ko imbavu zabo zahiye. Gasi bigenze gute buriya? Mwese ko wanze kumbwira nanjye ubundi nanjye ntabwo mbizi najya kumva ikintu kirahaje kikubiseho nikubise hasi. Ariko hano n'umuntu atanagufashe wahita upfa ariko umuntu atagufashe wahita ugwa muri mwobo mbonye. Ahubwo abantu ntibihane kuko ahantu tuzajya ntituhasi. Uriya warapfuye ukajya nk'ahantu ubonye hameze kuriya. Mu izina rya Yesu. Ngiye kwihana abantu mbabare byabyo. Bazi ko ari ibyo uri kwikoresha. We ntabwo ari ibyo nikoresha izina ry'Imana mu ijuru. Habirateye ubwoba. Mwabafana mwabibonye. Naranjye kare naza bacyambaye nkagiye mu byo bigira nabona barimo barasakuza bagaragurika babona kuri channel yacu nyine ubwa mbere nyije nagira ngo nibyo bigira nanjye ariko naje nje guhinyuza ariko ikaze mu rugo rero hano bibera cyane mereka nanjye mbibone cyane ndabashimiye cyane tubararikiye gukomeza gukurikira ibiganiro byacu hano kuri VR Nation 250 by'umwihariko muri VR Time. Mama Mapantu mwamubonye abandi nabo bagiye bitwara neza. Akira. Murakoze cyane. Kabisa kabisa. Nawe nabashimiye ariko mva. Murakoze pe.